cy'abantu icyifuzo cy'abantu icyifuzo cy'abakwanga gusa imigambi y'abana b'abantu siyo y'Imana bari bazi kugiye gukorwa neza barajya hehe kw'ijuru ritabaye icyifuzo cy'abakwanga gusa imigambi y'abana b'abantu siyo y'Imana bari bazi kugiye gukorwa neza barajya hehe kw'ijuru ritabaye bose babireba kandi tuzashima Imana bose babireba kandi tuzahimba bose babireba icyubahiro cyawe ayo warize wayahozwe ibigeragezo sikarani kandi sinurage kubaho nabi sikarani kandi sinurage sumugabane wagabanye ibyago bikokame ujimani ayo warize wayahozwa ibigeragezo sikarani kandi sinurage kubaho. Iyo wumvise izi ndirimbo ushobora gusubira mu myaka yo hambere kandi ugasubirayo neza kuko ni zimwe mu ndirimbo nziza cyane za Theo bose babireba yamaze kugera hano muri studio Karemera. Yego mu ipantaro nziza cyane y'umweru t-shirt nziza ndetse n'ishati. Uyu ni waririmbye izi ndirimbo muri iriya myaka? Muri iriya myaka kwasaza nk'umuvinyo. Bavuga ko umuntu burya abantu bakunda umuvinyo bamwitegereje uravuga uti ko nigaga primaire indirimbo ndazumva none ubu ngubu ndi muri RBA ndabona wagira ngo ndamuruta. yifashe neza cyane. Ni kuvuga ngo abantu bakunda umuvinyo burya ngo iyo ugenda ushiramo mu kirahure uwo hasi ngo niwo buryoshye cyane. Theo nawe araryoshye abantu muri kutwumva arasa neza. Theo tuguhaye ikaze cyane mikoro aho ngaho tukwakire neza. Uraho neza umeze neza? Ndashima Imana. Nta kibazo? Nta na kimwe. Uko niko yivugira ko gutya. Nibuka ngewe kera tugeze kuzi iwacu nta Kibuye kera iri umwana abana bigoye kubona Theo ari umusitari aho muri ADPR hiteranya nk'indembo nk'ebyiri kugira ngo bamutumire nana ibintu bikomeye bishyukiza indirimbo zari zigezweho wa muntu. Yego amwe ngiwe numvise iyi ndirimbo nkibaza ngo mbere ugitangira Theo ndakumva ugitangira kuririmba yego ko bose babireba ryaje nyuma iyo ndirimbo isohotse mbere wabanje kujya uvuga ko witwa nde? kuko bose babireba ryaraje ryibagiza abantu andi mazina. Yego jewe nitwaga cyangwa nitwa Uwiringiyimana Theogene. Yego noneho bose babireba ryaje nako indirimbo za mbere nyine baravuga ngo ni indirimbo ya Uwiringiyimana Theo. wabihinduye gute byagenze gute? Ntabyo nahinduye byarihinduye byonyine. byarikoze byonyine ni ibintu byikoze. Njyewe nitwaga Uwiringiyimana Theogene niyo wantumiraga woga watumiye Uwiringiyimana Theogene ariko ukuntu byagiye bigira imbaraga byarabyize cyane bigera ku rwego njyewe banyita ngo Theo bose babireba. hanyuma kuba Theo bose babireba w'icyo gihe cyangwa n'uyu munsi ntabwo mbitandukanya cyane ariko icyo gihe ntabwo byari bimeze nk'uyu munsi. bitandukaniye ahantu bitandukaniye Theo bose babireba abantu bamumenye nka Theo bose babireba bari abantu bakurikirana iby'umuziki cyangwa ibya showbiz ariko kuvuga ngo Uwiringiyimana Theogene byagendaga gahoro gahoro ariko bikagwa muri Theo bose babireba. rero njye ubundi mu bisanzwe nitwa Uwiringiyimana Theogene. Ivuze ngo Theo bose babireba mbifata nko mu rwego rw'umuziki. Okay. Ujya ku munsi wa mbere ujya muri studio gufata amajwi y'indirimbo yawe
icyo kintu utakibuka cyangwa ngo utakibuka cyangwa umbaje ngo njya nibuka ujya wibuka uwo munsi wibagirwe cyangwa ukaba utawibuka byose byapfa. byari bimeze gute ku munsi wawe wa mbere ujya muri studio gufata amajwi y'indirimbo? byari ubwoba. none se wari wakuyeho amafaranga byagenze gute kugira ngo ujye muri studio? reka mbabwire umuntu udukurikiye ari kumva radiyo Rwanda agashaka kumenya ngo Theo Bosebabireba bajya muri studio bwa mbere byari bimeze gute. byari ubwoba. njya muri studio bayita ya Isoko y'Ubugingo. ari studio nabwo ari studio yo bita ngo ni Isoko y'Ubugingo ariko ari studio ya ADPR. bwa mbere njyayo nagiye ntafite amafaranga yuzuye. indirimbo yarangahe wari ufite angahe? ari nka 40. oya byari byarakaze. yararenze umuntu ubu twumve arashaka kugira arabanza kugira ngo ntago ari bya nyabyo. njyewe njya muri studio yitwa Isoko y'Ubugingo ya ADPR. ntabwo nari mfite amafaranga yuzuye ndabivugisha ukuri. wari ufite angahe? 40,000. ariko 40,000 byo muri icyo gihe n'ukuntu byagenze kuko gukora indirimbo wakoraga indirimbo 12 wanashaka ukazirenza. urugero rwari 12 umuntu yagombaga gukora 12 indirimbo imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, eshatu, zirindwi, 10, 11, 12 cyangwa ukarenza. itegeko ryari kutarenza 10. wari uzifite? nazanye 10 zuzuye kuko nibyo bari barambwiye. njya muri studio yitwaga Isoko y'Ubugingo muri ADPR. gihe naririmbyemo bwa mbere najyanye indirimbo 10 ariko nzi ko wajyana 12. njye ebyiri nazo nari mfite najyanye 10. hanyuma iyo wageragayo amategeko yari ahari hakoragamo abaproducer 2 harimo uwitwa Kazura Bagaramba akaba n'undi musaza ntabwo nakunze kumumenya. noneho baranakubwiraga ngo uzagira impano usangemo Kazura ariko n'umusaza warambaraga amarinete we. turi hano njye nagiye mu Isoko y'Ubugingo nsangamo Kazura Bagaramba abandi ntabwo mbazi. none ndakubaza icyo gihe wari kodinze ihe ndirimbo? ntabwo twari kodingaga indirimbo ahubwo twari kodingaga album. yego iyo niyo album iriho izi ndirimbo zose twarimo twumva. izi twumvise zirimo Bosebabireba, Kizuruga zose ziri kuri album wari kodinze ingoma. mbitwara gahoro kuko ni ibintu wasubiza inyuma bigakunda. Bosebabireba yarimo indirimbo ivuga ngo Imana ikiza urubwa yarimo. n'izindi zitamenyekanye zitwa ngo Urukumbuzi, Uwiteka, oya. ese wagira ngo ntizamamaye yitwa oya? zaramamaye nyine zaramamaraga ariko icyo gihe n'uyu munsi ukabara imibare isigaye uhita usanga hasigaye nka Bosebabireba cyangwa ntabwo abantu baziboneka mbabwire. ahubwo njye nyine harimo indirimbo ivuga ngo Uwiteka ni mwiza, ngo Uwiteka Imana we, ngenda nko kurira kubera nifite ubwoba. akavuga ngo ni wowe ukora ibikomeye, ni wowe ukora ibitangaza, Uwiteka Imana we. icyo gihe ibyo ndi kuririmba ntabwo icyo gihe nari kuririmba ariko ndashima Imana.
Veve nimba afite nk'izo ndirimbo nka zingahe reka dukora ko session hanyuma tuze kugaruka mu kanya dukomerezeho uko ibintu byagiye byevariwa kugera n'uyu munsi. Icyifuzo cy'abantu, icyifuzo cy'abantu, icyifuzo cy'abakwanga gusa imigambi y'abana b'abantu siyo y'Imana bari bazi kugiye gukorwa neza barajya hehe ku ijuru ritabaye icyifuzo cy'abakwanga gusa imigambi y'abana b'abantu siyo y'Imana bari bazi kugiye gukorwa neza barajya hehe ku ijuru ritabaye bose babireba uzashima Imana bose babireba uzayimunga bose babireba icyubahiro cyayo ugiheba kureba kizuga azigiye mbabwira yuko ikura igisuzuguriro azigiye mbivuga yuko Imana iruhura abarushyaka kaba mu mahoro azigiye mbwira abantu ko Imana ikizuga azigiye mbabwira yuko ikura igisuzuguriro azigiye mbivuga yuko Imana iruhura abarushyaka kaba mu mahoro yarukijije hana mu maso ya mukeba we yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli amuturu iteka bamuvugaga barahora yarukijije hana mu maso ya mukeba we yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli amuturu iteka bamuvugaga barahora Imana yavuze yuko icyubahiro cyayo kitazagirwa kandi nizemera izina ryayo rituba Imana yarirahiye Imana yarirahiye yavuze yuko icyubahiro cyayo kitazagirwa kandi nizemera izina ryayo rituba
You are good God, good fighter. You are good God, good fighter. Samedi detente muteze amatwi tubashimira ko rwose muduteze amatwi ndetse muri no kuryoherwa n'ikiganiro turi kumwe na Theo bose babireba mwe mu bahanzi babaye ikimenya bose ariko kandi yaranabigerutse avuga ngo nakoze indirimbo nyinshi ariko yitwa bose babireba hari uburyo yasumbye izindi ndetse iranaziruta cyane turacyari kumwe mu kiganiro twarimo twumva indirimbo ye nziza cyane iri gukinwa na Selecta VV afite imishinga myinshi Moses afite imishinga myinshi harimo n'indirimbo ye imaze iminsi igiye hanze Theo mu myaka amaze muri muzika baravuga ati reka none nshyire muri Icyongereza marakiririmba kandi ye numvise akiririmba neza Theo ni wewe yandikiye indirimbo cyangwa hari umuntu wagufashije indirimbo njyewe indirimbo yanditse mu Kinyarwanda hanyuma studio yitwa Alpha na Omega nkoreramo nibo bagufashije barayumva barambwira ati indirimbo hinduramo tubishyire mu Cyongereza anyumvisha mu Kinyarwanda icyo bivuga birangira ndirimbye Icyongereza hanyuma mva ikintu cyanesheje maze kuyiririmba abantu batangiye kumpamagara abanzi na ari igihe umuntu aba akuzi atakwitaho noneho ugakora ikintu gituma yarakuza agatavuga ati we agakomanga cyane wenda mbere yarakomangaga kabiri agahita akomanga karindwi atangira kumbwira ati indirimbo ninde wayikwandikiye nkaba ati jyena yanditse mu Kinyarwanda umuntu amfasha kuyishyira mu Cyongereza ndirimbo mu by'ukuri byo mbabwira n'ubu tuvugana mfite intego yo gukomeza kuririmba indirimbo mu Cyongereza ntabwo nzajya nkora Icyongereza cyose fura ariko iyi ngiyi yatumye nanagikora ni sawa cyane ni indirimbo nziza abantu bayishake kuri Theo bose babireba kuri YouTube channel yawe Theo bose babireba official yakwikiranwa n'abantu bageze ku 120 ikibazo cya nyuma nakubaza umugore yarorohewe bimeze bito ijambo ndarivuga nitonze umugore wanjye yitwa Mushimiyimana Marie Chantal uko mbajije ngo yarorohewe ngo bimeze gute ubu navuga ngo bimeze neza ariko ijambo koroherwa urumva ntabwo narivuga umugore wanjye aracyarwaye ndacyamuvuza ndacyamukurikirana hanyuma ibyo koroherwa naba mbeshye ariko umuha impyiko yarabonetse umuntu uha madamu wanjye impyiko yarabonetse tugiye kumana iki ni cyumweru cya kabiri tuvuye mu bitaro twari turimo uyu munsi turi muri abantu badukurikiye hari mu bitaro bikomeye mu Rwanda ibiheruka byitwa Faisal cyangwa King Faisal niho madamu ageze ntabwo yahageze kubwo kuremba ahubwo yahageze kubwuko ari transferi tuvuye i Kanombe tuvuye za Rwamagana tuvuye za mbere ya Rwamagana twari turaho bita Rwinkwavu bagenda abantu badufasha
tugera Rwamagana baduha taransiferi tujya i Kanombe ubu turi Faisal. Faisal rero umuntu wese n'abadukurikiye n'ubu niyo wamubaza bivuze ngo umuntu wanjye ararwaye muri Faisal ubyumva yumva nk'urupfu cyangwa nko kurangira kwa nyuma, ariko twe twagiye Faisal kugira ngo bafashe madamu kugira ngo azabone impyiko. Tukiri Rwamagana nibwo yabonye uzamuye impyiko tuvayo tujya i Kanombe birakunda, no muri Faisal bageze nko ku kizami cya 3. Madamu rero ari mu bantu bagiye guhabwa impyiko. Umuntu udukurikiye wumva ikinyarwanda amenye ngo umugore wa Theo Bosebabireba warwaye impyiko zose zikangirira uyu munsi turi Faisal, turi muri procedure zo guhabwa impyiko. Noneho mva ikintu kiryoshye, uzayimuha baramupimye basanga ni muzima, n'uwo bazayihana basanga ni muzima. Ikintu turindiri ni randevu. Imana ishimwe ibyo birahagije. Uretse mvuga kandi akanyuma wowe wahita ubwira umuntu agahita yumva birarangiye, ariko mva ikintu gikomeye, iyo bamaze kubapima bakabona bizakunda babakorera ibizamini bizagera no ku mugabane wundi i Burayi. Nicyo turindiriye, ntabwo baratubwira ko byagiye cyangwa bitaragenda, ariko ndashima Imana ko madamu akiriho. Ashimira abantu b'Abanyarwanda bamfashije n'uyu munsi bakimfasha, n'amafaranga amwe muyo ntanga ngo madamu akorerwe ibyo bizami harimo Abanyarwanda bamfasha, kuko njyewe tukiri ni Rwamagana ni nashiriwe. Kandi dukomeje ko mu gihe turindiriye impyiko habamo urugendo rwitwa gukora dialyse 3 mu cyumweru, kandi uko tugiye bijya hejuru y'ibihumbi 100. Ariko uyu munsi tuvugana biri gukunda, ariko si ku bwanjye ni ku bw'abantu bankunda. Barakoze cyane kandi bakomeze bagukunde, bakomeze bagushyigikire no mu muziki wawe. Ni na byiza karemera kuko ubuvuzi bwacu bugeze kuri urwo rwego. Ni ibyo gushimira igihugu cyacu. Ahubwo mujye mubivuga cyane ko u Rwanda n'ubuvuzi bwo mu Rwanda bugeze ku rwego abantu bavaga mu gihugu bakajya mu Bihinde ubu bikorerwa Faisal. Ni byiza cyane, ni byiza cyane. Ni ibintu byo gushimira ubuyobozi. Yego nabivuga bakavuga kuko ari icyamamare ntago yavuga neza, ariko reka mubabwire igihugu cyacu ntago kiri hasi, kiri hejuru cyane. Kandi wakoze cyane, reka tugushimire cyane, wakoze cyane. Hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro twarimo tujyana na Theo, reka twongere twumve indirimbo nshya ye, hanyuma turagaruka dukomeza n'andi makuru, ngira ngo ibyo byose biba ari byiza kandi dushimira igihugu cyacu. Yego. Good fighter, you are good God, good fighter, you are good God, good fighter.